Shuti mukunzi w'agakiza kadomo oroge n'ikiganiro ubutumwa bukiza amahoro y'Imana abane nawe. Kuri ubu nifuje ko tuganira muri iki kiganiro tubagezaho buri gihe muri iki gihe turi kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 hashize imyaka 26. Hanyuma tugiye kuganira ku ruhare rw'itorero mu gihugu cyangwa se mu bihugu. Iyo tuvuze uruhare rw'itorero tawibaza uruhare rwaryo mu gihe kimeze gutya. Iyo tuvuze itorero tuba tuvuze iki? Ntiwumve itorero rimwe usengeramo ahubwo wumve umubiri wa Kristo muri rusange. Iyo tuvuze itorero murabizi ko rifite inshingano enye, ni ukuba umunyu w'isi, ni ukuba itabaza ari ku gitereko cyaryo, ni ukuba umuco w'isi, hanyuma ni uko umudugudu utabasha gutwikirwa. Hari ibibazo abantu benshi cyane bafite kandi bitapfa kubonerwa igisubizo, bivuga ngo ni gute Jenoside yakorewe Abatutsi yashobotse itorero rihari? Abakristo ari 95%. Murabizi ko umukristo atica, niko Bibiliya ivuga. Umuntu yahindutse ntabwo yakagombye kuba yica. Hanyuma ni gute Jenoside yashobotse? Aba miliyoni y'abantu igapfa itorero rihari. Icyo gihe mu karere k'ibiyaga bigari nabwo ntabwo byari byoroshe, kandi nimvuga itorero wumve mu karere k'ibiyaga bigari. Mu karere k'ibiyaga bigari niho hari abakristo benshi cyane kuruta ahandi muri Afurika, ariko ni naho intambara z'urudaca ziri, niho abantu banywa inzoga ku kigero kiri hejuru, niho hari ibiyobyabwenge biteye ubwoba, niho abantu baba mu bukene burenze uko wabutekereza. Niho hari ibintu byinshi murabizi ko turi mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere. Ukibaza uruhare rw'itorero ni uruhe? Ubundi ubutumwa bwiza iyo buje bukaza bwuzuye mu muziki w'agakiza, agakiza ibyaha, gakiza ibikomere, gakiza imibabaro, gakiza n'imivumo. Wakwibaza ngo niba itorero ryaraje rifite imbaraga zabo, abantu ntibahinduke kuba abayoboke b'abantu bakaba abana b'Imana, kuki duhora mu bibazo by'urudaca? N'ubu mu karere k'ibiyaga bigari haracumvikana intambara n'ibindi byinshi biteye ubwoba. Ukibaza itorero uruhare rwaryo ni uruhe? Birashoboka ko umuco utaviriye mu mwijima ngo umwijima uhunge. Kubera iki? Iyo biza kugenda bityo ntabwo tuba tukibona ibibazo nk'ibihari. Ni uko itorero rishobora kuba ryarirengagije inshingano, ahubwo rikajya mu kwaha kwa politike, abantu bakigira inyoni nyinshi, abantu bakumva bitabareba, abantu bakivanga mu buryo busanzwe, kugeza ubwo abayoboke b'amatorero bivanga mu bikorwa bidasobanutse, byaje kubyara ibibazo nk'ibyo tubona mu karere k'ibiyaga bigari. Abantu bose basenga mu karere k'ibiyaga bigari baramutse nigeze kubona abanyamakuru bigeze kwandika babaza ngo itorero ryagiye. Icyo gihe abanyamakuru bari bafite ibibazo byinshi, bibaza aho itorero riri mu gihe abuzura insengero ku cumweru ari nabo buzuye urugomo, aribo buzuye kwica, aribo buzuye ibibi nk'ibyariho birakorwa icyo gihe. Ndibuka ko hari muri 1993 ako kantu gasohoka. Nagira ngo tubigarukeho, twibaze uruhare rw'itorero. Ahubwo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, hoho itorero ryagaragaje uruhare rwaryo mu kuzana impinduka? Yego, baragerageje kandi na n'ubu baracagerageza, ariko ntekereza ko bidahagije ukurikije umumaro w'itara iyo riri ku gitereko cyaryo. Nibaza ko bidahagije, hari byinshi dukwiye gutekerezaho bikwiye gukorwaho abantu bakava mu bintu bibi bitandukanye kuko twabamurikiye. Reka mbahe urugero. Mwari muzi ko umuntu umwe ashoboye guhindura undi ibiyobyabwenge byagabanuka? Mwari muzi ko mu karere k'ibiyaga bigari umuntu umwe ashoboye guhindura umuntu umwe gusa, abantu bari mu businzi bagabanuka? Uzi ko abakobwa babyara inda zidateganyijwe nabo bagabanuka? Muzi ko ubukene tubamo nabwo bwagabanuka? Nigeze kubona ikinyamakuru kimwe, ntabwo cavuze kuba yobozi b'amatorero mu karere k'ibiyaga bigari, ariko bavuze ku isi muri rusange, aho abayobozi bakuru bishimira kubaho muri rigs mu buzima bwiza bwo ku kigero kiri hejuru, mu gihe abayoboke babayeho mu buzima buteye ubwoba badashobora kubona n'ubuzima bw'ibanze. Kandi Yesu yavuze ngo nari nshonje, nari umushitsi, nari mfunzwe, nari ngwaye, nari nyotewe. Aravuga ngo uworoheje hanyuma y'abandi mwabikoreye, ni njye mwabikoreye. Dukwiye kumenya ko uruhare rw'itorero ari umuhoza w'abarira. Itorero rikwiye guhagarara umwanya waryo kugira ngo rizane impinduka nziza, hanyuma n'abandi bayobozi barebere ku buyobozi bw'itorero. Ariko kugera uyu munsi
mu matorero niho hasigaye niho havugwa intambara zidasobanutse niho abantu bapfa bitari ngombwa niho haba inzangano ziteye ubwoba niho haba urukundo ruke kuruta ahandi dukwiye gutekereza ko abayobozi b'amatorero bakwiye gufata iya mbere mu kuzana impinduka nziza nagira ngo mbibutse ko itorero ari itabaza ari ku gitereko cyaryo n'umunyu w'isi itorero rikoze inshingano zaryo haboneka impinduka ikomeye twibuke ko byaba biteye isoni cyangwa se bitari ishema kuba mu karere k'ibiyaga bigari ariho havugwa abakristo benshi ku isi ariko bikaba ariho hari ibibazo bitabarika nigeze kumva umuntu umwe wo mu gihugu cy'Ubuhindi avuga ngo yari umwidini ry'abahindu yaravuga ngo ikintu yangira abakristo ku isi ngo ni uko ari abantu bazi kuvuga ibintu byiza ariko badakora nicyo cyatuma yanga kuba umukristo akanabatoteza kuko n'abantu bazi kuvuga ibintu byiza ariko badakora nagira mbabwire ko kubimenya mu mutwe kumenya ijambo ry'imana mu mutwe no mu mpapuro ritarahinduye ubuzima bwacu ntacyo byaba bimaze nituramuka duhagaze ahakwiriye tuzazana impinduka nziza abayobozi ba politike bagerageza gukora ibishoboka kandi muri smartness bakabikora mu bwiza bwabyo uye guko wabona ari ibintu byo kwishimira ariko abayobozi b'itorero hari igihe batamenya inshingano zabo ngo bamenye ko bakwiye guhagarara ahakwiriye kugira ngo habe impinduka mu buryo bw'umwuka aho ubutumwa bwiza bugeze ibyaha birahunga yitabaza ari ku gitereko cyaryo ibibazo ntabwo byongera kugaragara kuko itorero nitabaza ari ku gitereko cyaryo n'umunyu w'isi nituramuka dukoze inshingano zacu tuzabona abantu benshi bahindukirira Imana abantu benshi bera imbuto igihe abakristo bari muri Antiyokiya ngo barabarebye ngo barebe imyitwarire yabo baravuga ngo aba bantu ni abakristo ntabwo ari bo biyise abakristo hari igihe dutekereza ko amazina twitwa aremereye mu matorero ashobora kuzana impinduka oya ahubwo igihindura abantu naho tugejeje guhinduka igihindura abandi ni imyitwarire yacu karakteri tufite ni ituma abandi bantu basanga Kristo nagira ngo mpamagarire abakristo bose buri wese areba uruhare rwe mu kuzana impinduka nziza buri wese areba uruhare rwe mu guhindura abandi buri wese areba uruhare rwe rwatuma abandi bahinduka bakagira umutima usa nk'uwa Kristo Yesu Satani azanywa no kwiba kwica no kurimbura kuri ubu hari ibyo atashobora yenda jenoside ntiyagaruka kuko dufite abayobozi beza b'igihugu ariko Satani ahindura uburyo ahemukiramo abantu ajyana urubyiruko mu biyobyabwenge ajyana abantu mu businzi atuma ingo zitandukana kandi ibyo byose biba itorero rihari ngewe nawe twebwe itorero kera mu isezerano rya kera hari abantu batatu bafatanya kuyobora yari umwami umutambyi n'umuhanuzi kandi bose babaga barasizwe amavuta yayo bararobanuwe mu buryo barimitswe mu buryo buzwi ko ari bo bantu bahagarariye igihugu itorero muri iki gihe rifite inshingano ebyiri ni ukuba umutambyi ni ukuba n'umuhanuzi byaba bitangaje rero kuba hari ibibazo bibaho ukabona itorero ntirushaka kwemera uruhare rwabyo mu bibazo bihari natanga ingero nke hari igihe twumva ibibazo tukabyumva mu buryo busanzwe nk'ubw'abandi bose barimo kubyumva ntidufate igihe cyo gutabaza Imana no kuzana impinduka kuko dusenze twemera ko itorero ryahawe ubutware Yesu yabwiye Petero ngo icyo itorero rizakingirana mu isi no mu ijuru bazakinga hari ubwo wumva ngo inzige zigabije ahantu ibihugu tukumva ni ibisanzwe hari igihe twumva habaye impanuka hakaba umwuka ukumva ngo abagabo barafata abana ku ngufu tukumva ngo ingo zirasenyuka ibyo bintu byose itorero rikwiye kugira icyo ribikoraho dukwiye kumenya ko twahawe ubutware bwo gukinga no kwirukana imyuka mibi no kuzana impinduka nziza turamutse duhagaze ahakwiriye dushobora kuzana impinduka nziza itorero riracyafite ubutware bwaryo abera iyo basenze abera iyo bahuje umutima abera iyo bataka Imana Imana ishobora kuzana impinduka nziza ni uruhare rwanjye nawe turamutse twumvise inshingano zacu itorero ryahamagariwe kuba umunyu kubitabaza kuba umudugudu utatwikirwa kuba umusho w'amahanga Imana izaha umugisha ibihugu byacu Imana izaha umugisha akarere Imana izatuzamura tuzaba umutwe ntabwo tuzaba umurizo urubyiruko rwacu ruzanezeza Imana nituramuka duhagaze ahakwiriye dukwiye kumenya inshingano zacu kandi tugaharanira kubikora buri wese ku giti cye agaharanira kubikora neza Imana iguha umugisha nagira ngo dusengane senge kugira ngo twumve inshingano zacu kandi Imana iduhe imbaraga zo kurikora kuko kugeza uyu munsi itorero riracyafite icyo ribazwa kandi sosiyete cyangwa se abatuye akarere k'ibiyaga bigari bashafite icyo basaba itorero kugira ngo rihagarare mu nshingano zaryo
bizaba umugisha kuri twese. Data mu izina rya Yesu, ndasengeye abizera bose badukurikiye, abakumenye nk'umwami n'umukiza, kugira ngo buri wese umuhe kumva uruhare rwe, mwami Yesu Kristo, umushoboze kandi no gusohoza inshingano wamuhamagariye, kugira ngo abantu benshi baguhindukirire. Bana natwe muri byose, mu izina rya Yesu. Amen.